Aya mahugurwa yarangiye kuri wa gatanu ngo yaragamije kongerera ubumenyi abanyamuryango b'amakoperative atandukanye abarizwa mu turere twa Bugesera, Rutsiro na Kirehe. Aya mahugurwa ngakubiye mu mushinga ugamije guhuza amazi, ingufu no kwiyaza mu biribwa hagamijwe iterambere rirambye nk'uko bisobanurwa na Dr. Sam Kanyamibwa ukuriye umuryango ARCOS mu Rwanda. Donc ibintu byose biruzuzanya, niyo mpamvu uyu mushinga tugira ngo turebe ukuntu twakorana n'abaturage kandi dukorana n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo turebe kure. Harimo ishami ry'ubushakashatsi turakorana n'abaturage, ariko harimo n'indi shami ry'ubushakashatsi rireba ukuntu ibyo bintu byuzuzanya tubishyize mu mibare tukareba ukuntu imbere hazaza. Mu Cyongereza uyu mushinga wiswe Using Water in Agenda Food Security Nexus to promote climate resilience decisions and modal actions in selected landscape along Akagera Basin. Ugenekereje mu Kinyarwanda bishatse kuvuga guhuza amazi, ingufu no kwiyaza mu biribwa ndetse no gufata ibyemezo ku bibazo by'indagurika ry'ibihe, byose bigakorerwa mu duce duturi icyogugu cy'Akagera. Bamwe baturage batoranijwe kuzakora n'uyu mushinga no bavuga ko bawutegerejemo kuzabateza imbere. Ku giti cyanjye icyo ntegereje nk'iterambere kuri uyu muryango ariko si icya mbere nuko ari ubufatanye gacu bwa buri munsi mu bikorwa byacu bya buri munsi nka cooperative aho dutuye n'andi hagiye hatandukanye. Uyu twasabye umuryango ARCOS ko waduha nk'ifashanyigisho tukamanuka hasi nitwicarana ibyo baduhaye tukagenda tukajya gushyira mu bikorwa. Ariko icya mbere gushyira mu bikorwa ntago bisaba kugenda ngo uhite ugenda ngo ndashoye gutyo, ugomba kubanza ugakora. Muri abaturage bahamahugurwa harimo n'amazi iminsi basanzwe bakorana bya hafi n'umuryango ARCOS. Aba bemeza ko imishinga itandukanye bamaze iminsi bakorana n'uyu muryango ngaraho yabakuye bakaba barageze ku iterambere nk'uko byumvikana mu magambo yabo twaganiriye. Iterambere ryahereye muri cooperative riza kugera no ku bwacu ku giti cyacu, ubu twiteza imbere kuko haboneka umusaruro mwinshi muri cooperative tugakoresha natwe tugasagurira ingo zacu twiteza imbere. Icyo rufatika icyo nabonye mu Bugande ho nkatu tutaturakora ntabwo tuzi ko cooperative ishobora gukora pepiniere z'ingemwe z'ibiti cyangwa se no gukora ibintu twakora amazi yavaga mu kuronga kawa yajyaga mu bishanga ari ukorona ibidukikije. Icyo cyo cyo rwose baze kudusobanurira icyo ari cyo. Ku ruhande rw'umuryango ARCOS sobanura ko ibivugwa n'aba baturage bagomba gukomeza kubyongeramo imbaraga, ariko by'umwihariko kuri uyu mushinga mushya ngo batangiye no kubigisha bakoresheje uburyo bushya bwahawe izina rya Best mu magambo y'Icyongereza, ariko byose bikaba bigamije iterambere rirambye no kubungabunga ibidukikije. Dr. Sam Kanyamibwa kuri uyu muryango ARCOS arakomeza. Ubu ngubu dufite gahunda kuri izo cooperative tuzishyira mu mudugudu. Tureba umudugudu ntabwo tureba cooperative yonyine abanyamuryango nka 40 ingahe bonyine, tureba umudugudu wose kugira ngo dusaranganye ubumenyi, kugira ngo mbese n'umuco w'ukunda ibidukikije, umuco wo kugira ngo barebe kure ukwiri mu baturage baho ngaho. Ibyo rero tubyita mu magambo ahinnye y'Icyongereza Best. Abaturage bahawe aya mahugurwa bakaba bahawe impamyabushobozi kuri buri wese kandi bakaba bagomba no kuzasaranganya ku bandi ibyo bigiye aha. Mu rwego rwo gutangira gukorana mu buryo bwemewe hasinywe amasezerano y'ubufatanye hagati y'impande zombi, no kuvuga ubuyobozi bwa ARCOS, abahagarariye amakoperative n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwaho baturuka. Aya masezerano yiswe iterambere rirambye agamije guhitura abazafashwa n'uyu mushinga kwihutisha ishyirwa mu bikorwa byawo. Placide Nyinshuti, Royal TV mu Karere ka Bugesera.